ikindi gitangaje bari bafite urukundo rw'igihugu. Hari igihe tuvuga ngo ukunda igihugu ariko burya niba utashobora kwitangira igihugu ntabwo wambwira ngo ukunda igihugu. Nk'urugero irebye hano ku nteko ishingamategeko benshi ntekereza ko bagiyeyo kureba urugamba rwo kuhagarika jenoside uko rwagenze. Iyo urimo ubona ifoto y'umumama ubu ni retired captain Dafroze yari umubyeyi yasize abana be. Ibaza icyo kintu cyo kuvuga ngo umubyeyi usize abana bawe ugiye ku rugamba urabizi neza ko ushobora gupfa, urabizi neza ko ushobora kuhata ubuzima ntiwongere kubona abana bawe. Ariko kubera wa mutima yari ifitemo, kubera rwa rukundo rw'igihugu arabasiga. Arabasiga ajya ku rugamba, tumubona ko yari ateruye umwana, yabaga ari hafi aho ku rugamba aterura abana batakaye kubera bwa bumuntu bwari bumurimo, kubera rwa rukundo yari ifitemo. Asiga abana batazi neza akazagaruka ariko yarabikoze kubera icyo yari azi ko agomba guharanira. Tugwaye ikaze wowe kurikirana ibiganiro bya Intsinzi TV byibanda ku mateka n'umuco w'u Rwanda. Tugwaye ikaze waba uri imbere mu Rwanda cyangwa uri hakurya y'inkiko zarwo. Twese dusangiye umuco kandi ururimi rwacu rw'Ikinyarwanda ruraduhuza. Niyo tuganira tuba twizeye ko ijana ku ijana twumvana wa buri no cyangwa uriyo. Turi kumwe n'uyu muvandimwe Liliane Inshuti. Ikaze Liliane ku Intsinzi TV. Murakoze cyane. Twishimiye ko wemeye ko tuganira tugasangira iyi mudu uburyohe bwo kwibohora ku nshuro ya 27. Mwakoze cyane, nanjye nishimiye ubutumire bwanyu. Yego. Turi mu minsi nyuma gatoya y'itariki enye nyirizina enyeze kwa 7. Muri 2021. Reka tre byagenze neza wumva guri muri modu? Cyane, byari byiza cyane. Byari byiza cyane. Ubwo wajemo imbogamizi z'iki cyorezo turimo ariko aho twari turi mu rugo. Byagenze neza. Byagenze neza. Ubundi korona itaratera reka tre kwa 7 twarahuraga hagashya. Harashyaga koko. Speech abantu bakongera kujya muri modu ya sacrifice inkotanyiza zatanze ukumva umuntu yongeye kugira imbaraga zikomeye. Reka mere kuri uko kwibohora muri make wenda nkunda ko ukurikira kuri social media, bakurikira kuri Twitter no kuri Instagram n'ahandi cyane cyane aho habiri ku buryo bwigaragaza urumuntu uri kurajeze kuri ira mihanda. Reka mvugiye ngo harabatari badakurikirana cyane kuri social media ariko wagira icyo ubwira abantu. Iyo tuvuze ngo turaselebra turishimira ukwibohora, ongera utwibutse tuba twibohora iki nk'ingingo nk'eshatu? Urakoze cyane. Iyo turi kwishimira kwibohora tuvuga ngo tumaze imyaka 27 u Rwanda rwibohoye, kwibohora tuba tuvuga tuba twibuka igihe u Rwanda rwabayeho ruboshye, niba ariko nabivuga, rwari ruboshywe n'amacakubiri, rwari ruboshywe n'ubutegetsi bubi, ubutegetsi bwajonjoraga abaturage, bwakandamizaga bamwe buta don ubwo butegetsi bubi twarabwibohoye. Bwa butegetsi bwari buriho hari icyiciro cy'abanyarwanda kitemerewe kwiga, kitemerewe gutura mu gihugu, bamwe banabagira impunzi babirukana mu gihugu. Ariko tuba tuzirikana ko iyo myaka ishize ba bantu bari barameneshejwe mu gihugu, ubungubu bongeye kubona igihugu. Ba bantu bari babayeho imyaka myinshi badafite igihugu, babayeho nabi, ubungubu afite ahantu yita mu rugo, afite igihugu kimukunda kandi kimuzirikana, giharanira kumuteza imbere. Ubu ngubu buri munyarwanda afite amahirwe yo kwiga, ntawe ubuzwa kwiga. Mu gihe hariho ubutegetsi, umuntu yatsindaga akaba afite amanota yo kwiga ariko atemerewe kwiga kubera ngo ubwoko bwe, kubera ayo macakubiri yose bashyizeho. So urumva rero tuba tuzirikana bwa buhunzi abanyarwanda bavuyemo, igihugu bongeye kubona, ubutegetsi bwiza buzirikana abanyarwanda bongeye kubona. Muri make ni ibyo bintu tuba twibuka iyo turi kwiziza kwibohora. Iyo utekereje cyangwa iyo wumvise muri rusange uko bavuga
amateka rugamba rwo kohora urwanda guhera ku itariki ya mbere z'ukwa 1990 iramyaka 4 hagaruka mu ijambo birunga hagaruka mu izuba n'imvura ubwo ninzara rwajyanye ntabwo uri umusirikare nta nubwo abaye umusirikare ariko uwo musonga wawe cyangwa kokaba baroka ufite uko kentrepreta ikintu cya mbere numva cyari gitangaje no kugira kwihangana kuko inkotanyi zagize kwihangana niba navuga ngo kutabaho kutashoborwa na benshi uki bihanganiye iyo nzara urebe kujya ku rugamba ushonje ntunatekereze ntaba ari byo bizi imbere ahubwo icyo kintu ufite nyine uharanira akaba icyo kize imbere ni ukuvuga ngo nabyita muri make nk'ubupfura kuko burya imfura iharanira kugira ikikora ititaye kunda cyangwa se ku bindi bakarangazwa imbere n'uwo mutima wari wafite w'ubupfura wo kuvuga ngo niba ari urugamba tugiyeho niba ari ukubohora igihugu nibyo ngibyo icya mbere rero numva gitangaje n'ubupfura bari bafite bwaranzwe no kwihangana bakihangana ibyo byose byari bigoye ariko bakazirikana icyo bari bafite ikindi gitangaje bari bafite urukundo rw'igihugu hari igihe tuvuga ngo ukunda igihugu ariko burya niba utashobora kwitangira igihugu ntabwo wambwira ngo ukunda igihugu rero ntekereza ko ikintu cyaba pushinga gashya se cyatumaga bakomeza iyo gahunda bari bafite ntibacike intege kwari urukundo rw'igihugu bakavuga ngo turi abana b'igihugu turi abana b'u Rwanda ntabwo dukwiye kubona igihugu cyacu gitereranwa kijya mu bihe bibi kandi duhari icya mbere cyari upfura ikindi cyari urukundo rw'igihugu bari bafite ikindi bari bafite bwari ubumuntu kubera ko niba ubasha kwishyira mu mwanya w'undi muntu ugatekereza hari abari bafite ubuzima bwiza bari bafite amashuri bari bafite ibiki akabyigomwa akishyira mu mwanya mugenzi we akavuga ati nyamara nubwo ngiye ndi kuryama ngasinzira nyamara nubwo njyewe hano mbayeho neza ko wenda harimo benshi babaga hanze y'u Rwanda bari bafite amahoro akazirikana ko hari undi munyarwanda urara adasinzira ko adafite ahaba kuko ari impunzi kuko ari gutotezwa kuko adafite uko abaho kuko adafite uko yiga akishyira mu mwanya akavuga ati nubwo mbayeho neza ariko nta kintu byaba bimaze hari mugenzi wanjye hari undi munyarwanda ubayeho nabi kwishyira muri uwo mwanya w'undi muntu rero nabwo numva ko ni ikintu kidasanzwe kitagirwa n'abandi iyo mbitekereje numva ko n'ubutwari nyine butangaje njya mbona amafoto y'igitsina gore abakobwa n'abagore bari mu nkotanyi muri ya myaka 4 aho wavuze inzara wavuze ishyamba ku kwihangana ubuzima bubi nabo bari barimo hariya wenda tujyanishije n'amateka y'u Rwanda uko umugore yagiye ahezwa cyangwa se bakamufata nk'umuntu udatinyuka aho rukomeye hari miri hesomo icyo mbona cyo bari abagore cyangwa bari abakobwa bagiye ku rugamba berekanye ubudasa berekanye ubutwari berekanye ko bya bindi byari byarafashwe nk'ibidashoboka bishoboka mu muco nyarwanda kera hari imirimo yari y'abakobwa n'imirimo yari y'abahungu umukobwa yari yaratojwe ko ni uwo kuguma mu rugo ni uwo guteka ni uwo kumenya ni uwo kuba mutima w'urugo kubaho ntawumvaga ko umukobwa cyangwa se umugore ashobora gutinyuka ngo ajye ku rugamba gutwara amasasu ajye ku rugamba afate imbunda ajye imbere arwane nk'urugero iyo urebye hano ku nteko ishingamategeko benshi ntekereza ko bagiyeyo kureba urugamba rwo guhagarika jenoside uko rwagenze iyo urimo ubona ifoto y'umumama ubu ni retired captain Dafroze yari umubyeyi yasize abana be ibaze icyo kintu cyo kuvangura umubyeyi usize abana bawe ugiye ku rugamba urabizi neza ko ushobora gupfa urabizi neza ko ushobora kuhata ubuzima ntiwongere kubona abana bawe ariko kubera wa mutima yari ifitemo kubera rwa rukundo rw'igihugu arabasiga ajya ku rugamba tumubona ko yari ateruye umwana yabaga ari hafi aho ku rugamba aterura abana batakaye kubera bwa bumuntu bwari bumurimo kubera rwa rukundo yari ifitemo asiga abana batazi neza akazagaruka ariko yarabikoze kubera icyo yari azi ko agomba guharanira
Ah, n'urugero rw'ibishoboka koko. Reka duhe message urubyiruko. Ubu ntabwo wavuga ngo kugira ngo wereke bariye barwanye rugamba rw'amasasu ko rwose iyo courage nawe ifite ntabwo twebwe tugiye kujya ku rugamba rw'amasasu kuko bararushoje deja. Hanyuma twebwe turakora iki turasabwa iki abajene abasore. Ya icyo numva dusambwa turasabwa icyambere guha agaciro cyangwa se kubaha abarwanya uru rugamba. Kubaha agaciro rero ni gute? Kubaha agaciro nuko ibyo baharaniye ko tugeraho tutagomba kubipfusha ubusa. Baharaniye ko tugira igihugu cyiza ko tuba mu mahoro kugeza uno munsi tuyarimo tutuye mu gihugu cyiza gifite ubuyobozi bwiza butekereza ku baturage by'umwihariko urubyiruko. Icyo tugomba gukora twero nk'urubyiruko cya mbere ni ukubyaza amahirwe cyangwa se umusaruro amahirwe Leta itanga. Hari gahunda nyinshi zo gufasha urubyiruko zo kwihangira imirimo numva ko tugomba kuba ba mbere. Ikindi tugomba kurinda ibyagezweho. Niba ubu ngubu dufite igihugu cyiza gifite umutekano twirwa tubona birirwa bavuga ngo u Rwanda iki n'ibiki batuka abayobozi bavuga nabi kandi duhari ntabwo dukwiye kurebera. Dufite uburyo bwinshi bwo gukoresha hari izo platforms za social media zihari. Ntago nkwiye kuba ndi kuri Twitter ngo umuntu yandike amateka yapfobya kandi nyaze. Nkwiye kuba uwa mbere ugomba kuvuga amateka nzi y'ukuri. Nkwiye kuba uwa mbere utagomba kurebera ibyagezweho bisenywa kandi mpari. So rero urubyiruko muri rusange twumve ko ni inshingano zacu kandi ni inshingano zo kumva ko igihugu cyacu kigomba gutera imbere binyuze muri twebwe. Ayo mahirwe atangwa ku kwihangira imirimo tugomba gukora tukaba ba mbere mu gukora cyane kuko ni nkora nkiteza imbere niko n'igihugu kizaba giteye imbere. Ntekereza rero ko ibyo ari bimwe mu by'ingenzi tugomba gukora twe nk'urubyiruko. Reka mbijyane mbihuza nyirizina n'urwo rugamba waruvuze cyangwa se nicyo aba urubyiruko rusabwa ariko cyane cyane muri kuri social media online uradukora nka kanalize wowe kubibona abantu bateri hagati muri genyo cyangwa se bakituriza tukarya show bisanzwe nko social media tugaye social hari icyo byatwara hari ingaruka byagira kubasenya cyangwa se kubavuga nabi u Rwanda cyangwa amagambo hari cyo yakangiza ku gihugu dukora analyse wa kuri Twitter wa kuri Instagram impact irimo cyangwa se ikintu kiriki kiri hari ahantu abantu batagomba gukina nacyo. Ikintu rero abantu batagomba gukina nacyo nuko isi ya kera itandukanye n'isi y'ubu ngubu. Kera babaga wenda bari bujye mu binyamakuru byo kuvuga gusa cyangwa se byo kwandika ariko ubu ngubu ibintu byose ni kuri social media ibintu byose birahaca. Ni ukuvuga ngo rwa rubyiruko rwacu ni rujya hariya rukaba rwibereye aho nk'uko tubizi neza step ya nyuma yo gupfa ya jenoside ni ukwipfobya genocide nayo. So hari abantu benshi birirwa bapfobya jenoside urwo ni urugero rwa mbere mfashe. Abayipfobya benshi ni bande? Ni abana b'abantu bakoze jenoside. Ntabwo dukwiye kubarebera rero. Iyo agiyeho akajya hariya akavuga ibyo ashaka nta jenoside yabayeho, habayeho jenoside ebyiri. Rwa rubyiruko rutabyitayeho ruzagera rwumve koko ari byo. Ni nawe usanga ukagenda ukareba uno munsi wa mwana wacitse ku icumu cyangwa se rwa rubyiruko ruri hariya baraje barambwira ati genda ukore channel YouTube channel cyangwa se ujye wandika kuri social media utuku Rwanda uvuga ati nta bwibohore nta bwisanzure ntaki tuzaguha amafaranga. Twirwa tubona ingero nyinshi umuntu agapfobya cyangwa se akavuga igihugu ko kitari abizi neza ko atari ukuri kubera iki kubera inda nini kubera inkotanyi zanyagiwe inkotanyi zishwe n'inzara inkotanyi zabonye bagenzi babo babarasa bagapfa inkotanyi zabasanze ababyeyi bazo n'abavandimwe abenshi babishe babamaze inkotanyi zasanze u Rwanda zaharaniye aho kubona za nyambo y'amata cyangwa se byibuze n'u Rwanda ari imisozi gusa ahubwo zasanze hariho n'amaraso.
kuri wowe inkotanyi ni iki iyo bavuze inkotanyi kuri Liliane wumva iki iyo bavuze inkotanyi kuri nge cyambere numva inkotanyi zivuze ibintu byinshi ariko cyambere buriya inkotanyi ni ubuzima kuko inkotanyi zasubije ubuzima abantu bari babubuze hahandi wabonaga kubaho bitagishoboka inkotanyi zikaza ukongera ukabaho nyuma yo kurokora abatutsi no kongera gutuma babaho byari bigoye hari indi ntambara ese wa muntu urokoye uramurokoye abayeho ariko asigaye wenyine nta mubyeyi afite nta mwana asigaranye rwari urundi rugamba rwo kongera kubaka uwo muntu icyizere cyo kubaho so inkotanyi rero zamurokoye muri rwa rufunzo zamurokoye hahandi yari ishe zikongera zikamuha icyizere cyo kubaho zikongera zikamuha ubuzima zikamutuza akabona haba akarwara akabona uko yivuza akabona ishuri akiga inkotanyi ni ubuzima ntago njya mbasha kubona amagambo bivugamo kuko iyo utekereje ibikorwa cyangwa se ibintu inkotanyi zakoze bumva birenze ariko Imana izazembe kuko twe nta kindi ntago mba numva dufite ikintu twazikorera gihanye n'ibintu zadukoreye cyangwa se zakoreye abanyarwanda muri rusange ubundi kera baravugaga ngo ni kera reka mbyite kera ariko si imyaka myinshi ko abantu bakunda gukoresha Twitter ari abantu b'abapolitisiye abapolitisiyene ati eh runaka kusha Twitter ah bo ngo bagiye muri politique eh nuri akoresha Twitter ah bagiye muri politique wabaye umupolitisiyene kera tugendeye kuri za teori nuko abantu baganira Perezida Paul Kagame umwigira hiki mu ndangagaciro z'ubuyobozi mu ndangagaciro uko simple mu ndangagaciro agaragaza nka Perezida wa Repubulika we umwigira hiki icya mbere mwigiraho ni urukundo kubera ko buriya Perezida urebye neza afite urukundo rw'abantu n'urw'igihugu muri rusange rwa rukundo rutuma yumva ko u Rwanda ntago ari igihugu gutyo gusa u Rwanda ni abaturage baru n'abanyarwanda hahandi haranira umunyarwanda agomba kuba hata agomba kubaho neza agomba kuba afite buri kimwe akeneye icyo ni icya mbere ikindi mwigiraho ni ukwigira kubera ko iyo urebye umunsi ku wundi perezida nta kindi aba aharanira avuga ati twange bya bindi byo kuvuga ngo dutuzwe n'amahanga niyo ari cya kintu kidafite tudafite ubushobozi bwo guhita tubona ariko abarwana u Rwanda tubyikorera ni indwara runaka yananiranye ariko nta bushobozi twifitemo rwo kuba twakora niba ari umuti cyangwa se niba ari ikindi yifitemo cya kintu cyo kumva ko utagomba guhora uteza amaboko utegereje ugomba kwishakamo ibisubizo rero ni ikintu cya mbere nigiraho ikindi ni ugukora cyane njya tujya tubireba ugasanga nko mu munsi umwe cyangwa se ibiri perezida agiye akoze nk'ibintu utabara isaha imwe afite inama hano uhise ubona ageze hanze aragaruse ageze ate cya kintu cyo gukora cyane kudacika intege kuba ufite intego y'icyo ushaka kugeraho nibyo ntekereza ko bimupushinga kumva ko atari agomba gukora afite abanyarwanda agomba gukorera nanjye rero bimpa imbaraga zo kuvuga ngo ngomba gukora cyane ibyo ndimo byose nkakora nitanze kuko nubwo mba numva ndi kwikorera ariko bigeraho bigatanga ni bifite umumaro bimarira igihugu muri rusange je wundi umuvandimwe witwa Robert Makena yaravuze ati inkotanyi zo zigomwe kurya sho kugira ngo twebwe tuzarye sho ntabwo abantu bashobora kurya sho bakazitenguha tutitonze byabaho kuko hari igihe cyane cyane abantu bakuru bajya bakavuga ati twasinze amahoro urubyiruko hari abatabiha agaciro bakagira ngo ni uku Rwanda rwahoze turi mu mahoro umuntu aryama agasinzira umuntu agenda isaha ashatse ntacyo yikanga ariko ntago ariko byahoze rero nituba tudafite iyo spirit yo kuvuga ngo turwanire kurinda ibyo byagezweho tukumva ko you know ngomba kurya isi ngomba kuryoshya ariko nyine bivuze ko
tu yego dufite amahoro dufite urwanda rwiza dufite igihugu cyiza ariko ntago turagerayo ni process ni biracyakomeza kandi ntago ari umuntu umwe uzabikora ayo mahoro ibyo byiza turimo ni urugendo tugomba kubamo twese kubirinda rero ni inshingano yanjye ni inshingano yawe ninjyara rero nkumva ko ngomba kurya isi ngomba gutwika koko nkirengagiza inshingano mfite nk'umunyagihugu bizarangira tutagana ahantu heza muri rusange reka tuganire n'abantu mujene ufite ishyaka ushaka kugira ikintu akora nko kuri Twitter mukorera tweet ashaka kugira ngo nawe arwane urwo rugamba twahawe twese rwahasigaye nta sasa turiweza gufata ariko dufite urugamba no wakubwira byonyine akabwira ati ngusigiye miliyoni 3 kagusiga ahantu hari indara ebyiri harizi abantu harimo n'ufite n'icyuma akabwira ati miliyoni 2 nsanga ukizirinze Liliane wowe umukobwa umugore daere miliyoni 2 kandi harari n'abantu babajura babiri wiyiranje ko gatuzirinde ariko igihugu kiruta miliyoni 2 reka tukirinde dukoresheje ubwenge n'amaboko cyane cyane ubwenge twahawe online hameze nabi Liliane hameze nabi byo y'umuntu yifata hariya aho ngo president Republika Paul Kagame yarapfuye ba inshuro bamwishe zo ntago azibara bari abantu baba batugabaho igitero hari abana batatu bane batanu bari muri vacances baguteza amatwi nka Liliane Canada bemera utwika kuri Twitter bari abantu bakure tweet buri cyumweru bakore iki kugira ngo bimane u Rwanda biri icya mbere numva bisaba nuko utaba abantu bindebe nibicare harango bavuge Liliane niwe ugomba gukora izo tweets cyase ni ugomba gukoresha Twitter oya ni inshingano zacu twese nk'abanyagihugu nk'umuntu ukunda igihugu wumva ko ugomba kukirwanira so abajene yo baje muri vacances cyangwa se basanzwe bahari cyo nababwira ko content yo irahari ntagari ibintu mujya gushakisha kure kubera ko niba hari nk'ikinyamakuru kirwa cyishaye cyandika ngo president Kagame yarapfuye president irwa posting amafoto yamufotoye mu bikorwa runaka yagiyemo amafoto arahari nujya kuri page user yabona sina plaisir kusaba n'abandi batandukanye hari za video za Kigali Today cyazindi media houses bazapostinze ushobora kubona ayo mafoto ushobora kubona izo video zerekana ko igihugu kiriho kandi kibayeho neza hari za visit Rwanda birirwa berekana uduce dutandukanye wasura Akagera wasura za Ndambarare wasura Kanopi hari ibikorwa byinshi ushobora gusura byerekana ko u Rwanda ruriho kandi ruriho neza ugakangurira yewe n'abo baturiste bakaza bagusura igihugu amafaranga akinjira so rero content irahari ntabwo ari ikibazo ushobora no kugenda ukanasura na perezida reka cyane tunarinje kugusura rwose sinarinje kugusura rwose ngenda gukunda nifuzaga kugusura ntabwo bigoye rwose tuzajyane ntuzansiga ahubwo tuzinduke Liliane reka tugushimire azi ubundi twita buri muntu wese yajyaho cyangwa biracyitwa abanyapolitiki reka buri wese yajyaho kuko mbere ariko byaravuzwe ntunseke ya cyane natwe tukizaho ego twumvaga ari ibintu ari politike tujemo n'ubu ngubu hari umuntu ukubona ati tuwe uri muri politike uri imbere cyane kandi se Twitter ni app nk'uko wakoresha iki nk'uko wakoresha indi wakoresha Telegram cyangwa se indi application na WhatsApp rero buri wese rwose yayifungura account akajya agatwitinga ntabwo ari ibintu bya politike rwose reka tugushimire kandi ubutumwa watanze ni ingirakamaro nizere ko abandi bajene abandi burungano twese twinjire mu ngamba twinjire muri platform dukore twimana u Rwanda dukoresheje ubwenge n'amaboko n'imbaraga dufite hanyuma twese natwe nituzaba abantu bakuru twarabyaye abana bacu bazabona igihugu bariramo show igihugu baryamo bagasinzira igihugu kirimo ibintu by'iterambere by'imihanda arimo amamodoka arimo amazu dukomeze duhererekanye message yo kwimana u Rwanda yo kurubungabunga
yo kugira ngo tuzarurage abo tuzabyara rumeze fresh rumeze neza. Liliane turagushimiye, Imana igumugisha. Mwakoze cyane namwe, Imana ibahe umugisha.